Debuto yari yarabyaye umwana w'umukobwa yari yaramwise Mbabazi. Kubera abashyitsi benshi bari iwe, sinabashije kuganira nawe twiherereye. Yashoboraga kujijisha abandi, ariko njye nari muzi bihagije. Nta byishimo by'umubyeyi yari afite. Umwana yamaraga iminota myinshi arira. Debuto akamwosa amasegonda make gusa akamusubiza ku gitanda adahaze. Ntacyo nashoboraga kuvuga imbere y'abo bantu bose, harimo na Shema. Ariko umutima wanjye wakomezaga kunyibutsa ibyabaye kuri Devoto, nk'uko yari yarabinganiriye ubwo yahuguraga ku bitaro bikuru bya Kigali muri Nyakanga igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Devoto yasomaga mu maso y'ako kamarayika filime y'iminsi yamaze mu nzu y'umwicanyi Mukiza Abdallah, yibukaga uko yikoreye umubyimba wa Abdallah ubwo yahataga intindi ye yanduye nk'umubiri we w'isugi, kandi akibuka n'ibitutsi n'inshyi byaherekezaga iryo shyano. Wenda byari kuba byiza iyo Devoto aba yaremeye gukuramo iyo nda, ariko ntiyabyemeye kubera imyizerere y'iyobokamana. Bigeze ahagana saa kumi n'ebyiri z'umugoroba dusezera Devoto turataha. Tugeze nko muri metero ijana tuganira kwa data wacu Kamanzi, Shema arampagarika ati, "Karabo, wakwemera ko ngusezere uko bikwiye? Nakwifuriza ijoro ryiza." Nitwinjira mu rugo ushobora kutaza kubishobora. Ni ngo yego. Shema nzengurutse amaboko ye, ibiganza binkuye akuye umusatsi, arambika umutwe we ku rutugu rwanjye, nanjye ndambika uwanjye mu gituza cye. Twamaze nk'iminota itanu duhoberanye, umutima we wateraga umuziki maze ingingo ze zigasohora umubavu uhumura neza. Yashyize ibiganza bye ku matama yanjye antumbera umwanya muremure, maze nk'uko inyoni zibigenza akubita iminwa ye ku yanjye ati, "Je t'aime." Igihe ngishakisha icyo nsubiza amfata ukuboko ati, "Tujye mu rugo." Ntibyari ikibazo cyari gikeneye igisubizo, ahubwo ijambo yarambitsemo ngo ngende ndizirikana. Nta kindi twavuganye kugera tugeze mu rugo, nyirukira mu nzu nini nawe akajya mu nzu ntoya yo hanze yabanagamo n'abandi basirikare. Nk'uko mubimenyereye ako gace maze gusoma nakiyitabo cyanjye Imitima y'abacu, cyasohotse umwaka ushize bibiri na cumi n'icyenda, ariko nyine ari igisemura icyari cyabanje gusohoka mbere yacyo cyitwa Hearts Among Yourselves mu Cyongereza. So iyi ni inkuru imwe mu Cyongereza no mu Kinyarwanda. Hanyuma nk'uko mpora mbibabwira, yaba ari ibi bitabo yaba ari n'ikindi gitabo cyanjye cyasohotse muri bibiri na cumi na gatanu, Drums of Success, byose mushobora kubibona kuri Librairie Caritas mu mujyi wa Kigali cyangwa kuri Arise Bookshop ugana Kimironko niba muri mu Rwanda. Abatari mu Rwanda namwe mwabikura kuri Amazon, Barnes & Noble, Fnac n'ahandi hose bacuruza ibitabo kuri internet kuri murandasi. Ndashimira abantu bakomeje kugenda bambwira ko igitabo bagisubiye cyane cyane Imitima y'abacu ko cyabafashije. Ndashimira umuntu uherutse kunyandikira ngira ngo hashize nk'iminsi ibiri kuri Instagram ambwira yuko bakimuhayemo nk'impano kuri Saint Valentin, ku munsi w'abakundana. Ubwo rero urumva ko iyi nkuru ya Shema na Karabo, hari abantu b'Abanyarwanda bifuza urukundo, batanga urukundo, bakundana, iriho irafasha. Nifuza kubiseguraho ko tutabashije kuganira kwa gatandatu ushize. Impamvu tutaganiriye muri iki kiganiro muzi nise Andikira Ahazaza, nise Write to the Future, ni uko twebwe Abanyarwanda twabuze umwe mu bari barafashe icyemezo cyo kwandikira ahazaza. Muribuka tuganira uburyo bwinshi bwo kwandikira ahazaza, we rero yari yarahisemo gukoresha indirimbo. Ubwo ndavuga umuvandimwe wacu Kizito Mihigo watuvuyemo ibyumweru bibiri bigiye gushira, ariko yashyinguwe kwa gatandatu ushize. Indirimbo ze zatwigishije byinshi bijyanye n'iyobokamana bizera,
ariko kandi anatwigisha n'ibindi byanjye n'amateka yacu cyane cyane ya Jenoside yakorewe Abatutsi ubu ndatubwira ibyo kubabarira no gusaba imbabazi atubwira kugira urukundo kwifuriza abandi bose icyiza guharanira amahoro nibaza rero ko ari icyago gikomeye kuri twese abanyarwanda twamukundaga ndetse n'u Rwanda muri rusange kuba twarabuze umuntu muto yakuriya kandi wakoreshaga inganzo ye kugira ngo agire ibyo atwigisha agire ibyo atubwira bifasha umuryango nyarwanda muri rusange. Dutangiye ikiganiro cyacu rero muruka ko ubushize twaganiriye ku bintu by'ingenzi umuntu agomba kwitaho kugerageza gutekerezaho igihe arimo kwitegura kwandika inkuru cyangwa se igihe arimo kwandika iyo nkuru. Tuvuga ko ugomba kumenya insanganyamatsiko wandikaho ni iyihe, ese ubwoko bw'inyandiko uri bukoreshe ni ubuhe, twise byitwa mu Cyongereza genre, urakoresha se urukundo, inkuru y'urukundo, urakoresha se inkuru y'iperereza, urakoresha iki, ariko kugira ngo bibe ari nk'ikintu gitwara ya nsanganyamatsiko yawe. Tutekereza ese abakina nkuru ni bande, nk'uko tuvuga abakarabo bashema, urabagena gute, urabahize inshingano muri iyo nkuru kugira ngo babashe gutanga bwa butumwa ushaka ko bugera ku bantu n'ibindi byinshi twaganiriyeho. Nari busubiremo uyu munsi ababishaka mwajya ku kiganiro cy'ubushize. Uyu munsi rero twavuze ko turi bwibande ku cya mbere twari twavuzeho cy'insanganyamatsiko. Ubutaha tuzagenda tureba n'ubundi n'ibindi byose twavuze ubushize byo tubona kimwe tukigenera ikiganiro cyacyo. Nagerageje rero gutekereza ku nsanganyamatsiko zitandukanye abanyarwanda bifuza kwandika bashobora gutekerezaho. Insanganyamatsiko ya mbere natekerejeho ni Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni icyago gikomeye cyabaye ku Rwanda, aho abaturanyi babyuka mu gitondo bakica bagenzi babo b'abaturanyi babo bajyaga barahurirana basangira batumirana mu minsi mikuru bakicana, aho mu miryango hari aho abantu bicanye kandi bavuye mu muryango umwe, umuntu akajya kwica kwa nyirarume, umuntu akajya kwica abishywa be. Ibyo ni ishyano rikomeye. Kubyandikaho rero ni ikintu gikomeye abanyarwanda turi iki gihe twariho icyo gihe dukwiye kuba dukora. Tukabyandika tutavuga gusa uko byagenze, ariko tukabyandikaho tuvuga ngo ni ikihe kibazo cyari cyabaye muri sosiyete nyarwanda cyatumye abantu bagera aho ngaho. Ese noneho bimaze kubaho, ingaruka zabaye izihe muri sosiyete, twabashije kuzigenda bo gute, ese turiyubaka gute. Ikintu nk'icyo gifasha umuntu uzaza kera akamenya ngo dore ibyo twagenzemo nabi tugeze kuri Jenoside yakorewe Abatutsi, ariko kandi dore nuko twagerageje kwiyubaka bikatunanira tukabyuka tukongera tukiyunga, abo bantu bakazabasha kwiga kugira ngo batazagira ibyago nk'ibyo twagize. Abasomye imitima y'abacu mubona ko nibanze kuvuga ku mibereho mu muryango nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Indi nsanganyamatsiko ya kabiri ni intambara. Ntabwo nzi neza ko hari Abanyarwanda benshi banditse ku ntambara, ariko nkeka ko ari ngombwa ko tubikora cyane cyane ko noneho n'uyu munsi tujya twumva hari Abanyarwanda bongera bagatinyuka bakavuga ijambo intambara mu kanwa kabo. Ni ngombwa ko urubyiruko rukuru uyu munsi, ni ngombwa yuko abazaza ejo bamenya ko intambara ari mbi. Hari uwajyaga aririmba ngo intambara irasenya ntiyubaka. Bazabibwirwa n'iki nuko bazabasomye inkuru z'umuntu ubaye mu ntambara, ari umusirikare arwanirira ku Nkotanyi cyangwa se arwanirira ku bari bitwa abasirikare b'igihugu, uzamubwira ati dore ukuntu iki ntambara yavuzeho. Uwo muntu navuga inkuru cyangwa nagira uwandika inkuru z'abo basirikare, yaba ari inkuru z'ibitekerezo ariko ziganisha kariho, bizafasha. Nuko umuturage wari uri aho intambara yabereye wimutse mu bye akajya ku
kuba handi bitewe n'uko intambara yamusatiriye cyangwa se yagize n'abapfusha kubera isasu ryabaguyeho igikatiyusha iki atinyuka akabyandika akabivuga niyo kintu tuzaheraho tukabwira abazaza ejo ko intambara ari mbi ntabwo dukwiye rero gutinya kuyandikaho kugira ngo dufashe tari ukuyandikaho kugira ngo dushishikarize abantu ubwiza bw'intambara tuyirate tuyibyine turirimbe ko iyi ntarangiye bamwe batsinda abandi batsindwa ahubwo kuyandikaho kugira ngo abantu bamenye uko ivuna bayirwana uko ivuna abari aho irwanirwa uko isenya imiryango uko isenya igihugu muri rusange insanganyamatsiko ya gatatu dushobora kwandikaho n'ibijyanye n'ivangura n'inzangano nk'abanyarwanda birumvikana ko nitwandika kuri jenoside yakorewe abatutsi tuzavuga kuri izo nzangano n'ivangura ariko iyo byose bitangiriye gusa bitangire kuri jenoside cyangwa bitangira kuri jenoside hari iby'abantu batumva neza nibaza yuko icyabanje ari urwo rwango icyabanje ari iryo vangura uyu munsi bimeze gute ese ugiye gushakana n'umusore mwakundanye ntabwo wibaza ku uyu nguyu wawo babita bate twebwe iwacu batwita gute sevezi iwacu bazankundira iwabo bazankundira bazamukundira ibyo ntubyibazaho ese iyo uri mu kazi hari uko utekereza ko wenda abantu bagukunze kubera bakwita buryo cyangwa se bakwanze kubera ko bakwita barya ese mu buzima bwa buri munsi izo nzangano turazibona iryo vangura turazibona ntabwo rero tuzabirwanya tutabivuzeho tugomba kubivugaho tukabigaragaza ariko noneho tugaragaza uburyo byaba byiza kurusha niba hari inkuru y'umuntu wabashije kubitsinda byaba ari byiza niba hari inkuru y'umuntu wabiciyemo bikamuvuna bikamubabaza akaba tubwira dore ibi ni ingaruka byangizeho yewe ntihazagire undi bibaho yaba ari inkuru wahimbye ariko iganisha akariho kugira ngo wigishe abanyarwanda uzaba ugize neza indi insanganyamatsiko ya kane natekerejeho ni ibijyanye n'urupfu muri rusange urupfu n'ingaruka zarwo ku muntu ku giti cye ku muryango ndetse no ku bantu muri rusange usanga abanyarwanda kubera twapfushije cyane abantu batangira gufata urupfu uko barubonye cyangwa se ugasanga rwaratubabaje ariko turabibika ntabwo tubisohora ntitubigaragaza noneho umuntu yabwira undi ati napfushije mama ati karibu mu muryango w'imfubyi nk'aho hari ibintu bisanzwe cyangwa umuntu yapfa ugasanga abantu baravuga amagambo mabi ku murambo ndetse waba unarira abantu bakubona nk'aho wowe utazi urupfu wowe ukiri muri ayo ngayo ni ngombwa rero ko abantu twapfushije tugerageza kuvuga uko byatubabaje tugerageza kuvuga ibyo byadukozeho ndetse bikanadufasha kwiyumva no gufasha undi kugira ngo yiyumve amenye ngo ese burya niyo mpamvu nasinzira ese burya niyo mpamvu mpora numva umugongo unnya ese niyo mpamvu burya urupfu ndugendana niyo mpamvu se numva nkeneye gufata ibiyobyabwenge kugira ngo ni ngombwa ko izo nkuru zifasha abantu kumenya urupfu kumenya icyo rudukoraho noneho no kumenya ko twarinda abandi gupfa cyangwa se noneho hagira n'upfusha tukamenya uko tumufasha indi nsanganyamatsiko ya gatanu ni ukwandika ku butwari n'ubuhizi mu Rwanda tugira intwari twibuka tariki ya mbere z'ukwa kabiri harimo intwari y'Imanzi ndumva ari imwe hakaba intwari z'Imena sinzi niba hari abo bari bashyira mu ngenzi ariko no mu buzima busanzwe tubamo intwari kandi noneho tunatoza abana bacu tubabwira ko bakwiye kuzaba intwari ndetse n'iyo munsi n'uwo munsi washyizweho kugira ngo abanyarwanda bagire ubutwari babe ingenzi babe imena babe imanzi ibyo tubatoza hari intwari zanditse zizwi
tuvuga amazina itariki ya mbere z'ukwa kabiri ariko hari n'izindi ntwari wenda zitanditse umuntu ashaka kuzaba umwanditsi w'igihangange ashaka kuzaba umuririmbyi w'igihangange ashaka kuzaba kuzafasha abakene ashaka kuzafasha abamugaye ashaka kuri ibintu by'ubutwari n'ubuhizi bihagije ni ngombwa ko twandika rero ku ntwari zabayeho ni ngombwa ko twandika niyo byaba inkuru y'impimbano ariko igaragaza intwari y'inyarwanda umuhizi w'umunyarwanda akora gute aca mu biki bimugora bite niki kugira ngo n'abana bazadukurikira n'abavuka bazamenye ngo kanaka yabigenje atya yahuye n'ingorane gutya yasimbutse imitega atya anange nimbikora nzagera kuri iki ariko ikibabaje nuko n'intwari dufite zanditse usanga hari bice bice bizanditswe ntawuzi icyateye Félicité Niyitegeka kubwira musaza we ati ndagumana n'aba bantu ndushaka tunafana ese mu mukobwa bwe yakuze gute ese niki cyatumye ajya kujya gukora mu buyobokamana ndumubaza utangubikira yari ntari umukobwa w'umusengeri we atajya gukora mu byobokamana niki cyabimuteye nta muntu uzi icyateye rugamba guhimba bingana kuri yaba nk'intwari dufite zagombye kuba zifite ibitabo biographies nyinshi zibanditseho kugira ngo n'abana batoya bakure badasoma ba Mandela gusa badasoma ba Martin Luther King ba Malcolm X badasoma batuma Sankara basoma n'intwari zacu cyakatana turatekereje dushaka kwandika n'ubuhemu n'ubugome atari ukugira ngo dutoze abantu kuba abahemu n'abagome ariko kugira ngo tunatekereze ni iki gituma umuntu agera hakaba ubuhemu ni iki gituma umuntu agera hakaba umugome tubakurikire abo bahemu abagome mu bwana bwabo bakuze bate batekerezaga bite bayibazaga ibiki bagira ingorane bagize ni izihe ni iki cya sosiyete yabafashite ku buryo igenda ibasunikira muri urwo rwobo bakaza kuba abantu babi gutyo tubumve niho tuzabasha no kurinda umuryango nyarwanda kuzongera kurema producing kurema abahemu n'abagome ariko kandi noneho no muri izo nkuru tubashe no kugaragaza ngo iyo ubaye umuhemu iyo ubaye umugome ubuzima bwawe burangira gute ingorane bikora kuri wowe nizihe kubawe kugira ngo umuntu avuge ntazakora ibi bintu bikazarangira nka wa wundi nasomye mu gitabo runaka iyindi nsanganyamatsiko ni ibijyanye n'imibanire n'abandi muri sosiyete nyarwanda dushobora kwandika ku bajura ku ntaya dushobora kwandika ku bantu babeshya ku bantu bagira ubucakura ubucabiranya ibyo ushobora kubyandika rwose ukagaragaza ngo dore abantu ukuntu babayeho ni igihe gusa no kwandika abantu babana neza abantu bagira ubupfura abantu bagira ineza no ukaza kugaragaza wenda nk'umuntu runaka ufite abantu bamubuza amahwemu kubera ko bafite imikorere itari myiza wenda se akagira n'abandi bamufasha kubera ko bafite imikorere myiza ese muri iyo sosiyete imeze gutya irimo ababi n'abeza twitwaramo gute ushobora rero no kwandika ku mibereho y'abakene n'imibanire yabo n'abakire kuki utakwandika inkuru igaragaza ba bantu tuvuga ngo batuye mu manegeka batuye ahantu mu bukene nk'uko usoma mu mitima y'abacu ubona iyo tugeze mu cya hafi ndabikunda cyane ukabigereranya n'iyo tugeze Nyarutarama nubwo atari iyo ntego atari iyo nsanganyamatsiko imitima y'abacu yari iriho ariko hari ushobora rwose gufata akandika nk'ubuzima bwo mu cya hafi cyangwa ubuzima bwo kuri 40 aho navukiye ariko noneho kanagaragaza imibereho y'abo bantu n'abakire iteye gute itandukaniye hehe bigenda bite ukarusha kwandika ku bazunguzayi ushobora kwandika inkuru y'umukozi wo mu rugo umwana wabaye imfubyi se cyangwa umwana warezwe na mukase bikamererwa akamera nabi cyangwa umwana wabayega mu bukene mu giturage akaza mu mujyi bakamukoresha ijoro ryose n'amanywa ataruhuka bakamutuka bakagira gute ese yabashije gushyira udufaranga tumwe ku ruhande urumva ko inkuru ndayikoze ndayirangije izo nkuru zafasha abantu kwireba mu ndorerwamo bakavuga batari ko abakene
kuki tubabandira gutya ese niki twakora cyangwa se abakirebo kuki twakumva impamvu bakora ibintu uko babikora iyo nkuru ya fasha cyane ushobora rero no kwandika ku butegetsi imitegekere politike na ruswa udabuvuga ruswa n'ubudijyanye na abategetsi n'imitegekere n'ibyo ngira ngo nahana abantu benshi badakunda kwandika ariko mujya mubona amafilme avuga hari filme nyinshi zigaragaza perezida wa Amerika w'umuhimbano bahimbye ariko akwereka ibintu nyine bishobora kuba byabera mu rugo rw'uwo perezida wenda ushobora kutandika kugira perezida ariko andika ku mutegetsi wundi wari gitifu n'iki byose ugaragaze rero no gitifu ubanana neza n'abaturage ukora ibyo akwiye gukora n'undi gitifu wenda wigize akaraha kajyahe ushobora kwandika ku bijyanye na ruswa ukabyamagara kugaragaza ukuntu ruswa bayipanga bate ari inkuru bayipanga bate ni gute umuntu agwa muri icyo cyaha wenda atanabishakaga ese ingaruka bigira ku buntu n'izihe ushobora kwandika inkuru abanyarwanda bari bakavuga ati kumbe imitegekere yakwiye kubigenda gutya nibwo bigira ingaruka nziza cyangwa se iyo bigenze gutya bigira ingaruka mbi ku banyarwanda ushobora no kwandika abantu bakazanga bajya burya utabusya bwita ubumere burya abategetsi hari ingorane bahura nazo burya hari ibintu bibagora gukora atari uko batabishaka ahubwo bitewe n'uko nyine bigoye kuyobora abantu ariko nuko wabyanditse mu nkuru twabire butwafuka tutibira suko kuko ari byo umuntu akaba arize aramenye ikindi ushobora kwandikaho ushobora kwandika nawe ku rukundo hagati y'abana n'ababyeyi urukundo hagati y'abashakanye umugore n'umugabo urukundo hagati y'abakobwa n'abahungu uko umuntu arushaka uko rugorana uko ari aganira n'uwo bakundana ibyo bintu byafasha abantu benshi kugira ngo amenye uko yitwara mu rukundo tujya dusoma ibitabo byinshi bya romance tujya dusoma ibitabo byinshi bigaragaza urukundo hagati y'inshuti zisanzwe dusoma ibitabo bigaragaza urukundo hagati y'abana hari abavandimwe ibyo ushobora kubyandikaho kandi bigafasha umuryango nyarwanda tukamenya ko urukundo nyine nk'uko bavugaga mu gifaransa ngo aimer c'est souffrir tukamenya ko urukundo ruvunana ariko tukamenya ko gukunda nk'uko njya nkunda kubivuga gukunda ni inshinga urakunda ntabwo urindira kubanza kubyumva mutima urakunda kandi gukunda kubizera ni n'itegeko tutegetswe gukunda ariko se umuntu abikora ate kandi turi muri iyi si igoye icyanyuma ushobora kwandikaho hari byinshi ntabwo nabivuga byose ikindi natekereje ushobora kwandika ushobora kwandika ku buzima ubuzima buzira umuze ushobora kwandika ku gukura ushobora kwandika ku gusaza ushobora kwandika ibitabo bifasha ingimbi n'abangavu kumenya umubiri wabo by'imyororokere kumenya n'uko bitwara muri icyo gihe hari inkuru wandika zikigisha abana ku by'imibiri yabo cyane cyane imibiri ijyanye n'ibitsina sinzi ko babyita mu kinyarwanda ariko sexuality ushobora gukora inkuru zibafasha kwimenya kumenya umubiri wabo gukora ushobora kwandika n'izindi nkuru zitwigisha kubaho cyangwa se zitubwira ku ndwara runaka ko tuyitwara hari umwana wanditse igitabo witwa Bugingo yanditse igitabo my name is life nk'inkuru yanditse nubwo ari inkuru y'ubuzima bwe atari inkuru y'impimbano ariko ni inkuru ishobora gufasha abantu benshi kumenya uko bahangana na kanseri bagize ibyago byo kuyigira ndagira rero ngo nze gusoreza aha ntaza gukomeza cyane ariko murumva ko hari ibintu byinshi dushobora kwandika ntabwo mbivuze byose simbimazeyo hari byinshi dushobora kwandikaho nawe rero hari icyo wakora bitewe n'ubuzima bwawe ubamo ushobora kwandika ku buzima bwo mu ishuri ushobora kwandika kuri siyansi hari byinshi sinabirondora ngo mbirangize ndabashimiye rero ko mwakurikiye iki kiganiro ubutaha ku wa gatandatu ukurikiraho noneho tuzareba iyo umaze guhitamo insanganyamatsiko
urabyandika ute uratangira se uvuge ngo mwabantu mwe tureke kwangana urabyandika ute ni gute ukoresha inkuru kugira ngo yasanganye amatsiko yawe igende tuzareba icyo nge nkunze kwita viko abandi bakita general guhita mu kintu ntondotangira hapfuye umuntu noneho tuzamukiraho ngaho cyangwa se inkuru ndatangira inkuru y'urukundo hagati y'abantu babiri ariko nze gushyiramo icyo nge nshaka kuba nkuko nagiye nakoze inkuru y'urukundo hagati ya Shema na Karabo ariko ubutumwa nashaka gutanga bwari burenze urukundo hagati y'umukobwa n'umuhungu urukundo hagati ya Shema na Karabo rwambereye nk'ikimodoka gitwara message iyo ubwo butumwa bwambereye iposita itwara ubutumwa nayo nagenye murakoze rero ndabashimiye mugira icyumweru cyiza naho kwa gatandatu ubutaha nitwa umwangarwa.